ubundi amazina bwite gite ubundi nitwa Nashkit Eugene ayo ni amazina yanjye bwite ariko hari andi mazina papa Plamet papa Hilo Hilo papa Ans pasta Gitte niye aştıktı bu şey? Ariko hadi andi mazina tugira bitewe nibyo dukora. Nagira ngo mpangane n'umuntu wese witwa umunyarwanda wandwanirije mu mwuga w'ubupfumu nakoraga. Ariko mungire mu gihugu cya Tanzania kwitwa bunukinamba Data Simus. Bivuga ngo no kwasokuru. No kwasokuru no kwa data wacu no kwa masenge mbega igicyo gisekuru kiwabo. Ubwo nababyara bawe ntabwo. Nabo nzi. Si yarabacanze yarabakaranze kugera mu nzi imana hagera uko nabaye muri Wahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka. Tugwaye kaze kuri cyane nzahuke. Murakoze cyane pastor. Ah bundi warazahaye. Ubundi uko ko wigeze uza. Nari nzahare mbi cyane. Nigeze kubyina namba gipanoro gipima 48 munda kandi munda yange icyo gira pimaga 23. Naragikenyeraga iki gipanoro. Kuyambariyo no kwikenyera. Munsi umwe ndabyina. Ipanoro irataka. None ariko uyu munsi wa none nta ipanoro yatakara kuko ufite ayifata bigaragaza ko Yesu yanzawe. Haleluya! Icyo gihe ufite ibiro bingahe? Icyo gihe nari mfite ibiro 38 ariko ubu ngubu mfite ibiro 115. Nta kindi nongeraho. Uzi ko Imana izahura ikazahura n'ubiro. No mubiri gihazaho ibiro 38 none afite 115 115 none tudatize reka tubanze twaturi umugisha ku bantu twabanye muri aya mezi ane ashize amezi ane ntago nifuze naho nsengera pastor reka mpavuke nitwa nkunda benshi Jean Dodi bakunda kunyita Simba wa Yuda ndi umukristo muri paruwasi ya Gatsata nsengera ku mudugudu wa Rubonobono Jean Dodi yes ndumva ashaka kwatura abantu umugisha oya tubatureho umugisha no kuri turambura ibiganza uwiteka asize turenga imana tubatureho umugisha no kuri abantu twabanye muri aya mezi ane dusoza umwaka cyane yacu maze amezi ane tubatuyeho umugisha mizina amen abantu twabanye kuri umurongo wivuga tumwa tubatiyeho umugisha amen amen umugisha w'amabara yose amen umugisha w'amajyana amazi amen ubwoba bahinduka umugisha amen nibahinduka umugisha bazakandagira hazaba umugisha amen icyo bazavuga kizaba umugisha amen abazabakomokaho bazaba umugisha amen mana ishimwe haleluya tubatiyeho abantu umugisha n'ubafata umwaka binjira mu wundi amen 2024 uzababera ishyani hirwe uzababera umwaka w'umugisha amen izina rya Yesu Kristo amen uzi wambabare kongera ukabatura aya magambo avuga ngo bumva ijwi ry'Imana bongere bumva ijwi ry'Imana mu migisha tubatuyeho uhereye kuri iri jambo ry'Imana tugiye gutambutsa kugera iminsi yose twaba tuhari twaba tudahari twaba mbese buri muntu ahari hose azajya agenda yumva ijwi ry'Imana aharyamye yumva ijwi ry'Imana nabyuka yumva ijwi ry'Imana naba ari mu kazi yumva ijwi ry'Imana yumva ijwi ry'Imana uzi ko uri no guteka yumva ijwi ry'Imana ijwi ry'Imana none se niba Mana ishobora byose Mose yarumvise ijwi ry'Imana aragiye yarumvise ijwi ry'Imana ageze gute aragiye uzi ko n'umumotari yakumva ijwi ry'Imana Mana yanjye uzi ko n'umuyede yakumva ijwi ry'Imana nibyo rwose uzi ko na lisansi na dogiteri yakumva ijwi ry'Imana cyane rwose iri ijwi ry'Imana yararyumvise aragiye inda bivuga ngo n'uwicaye muri bira afite surine yakumva ijwi ry'Imana amen tubatuye kumva ijwi ry'Imana amen ikintu nkuyemo ikomeye nafashe isuka fata n'icupa rya fanta ya koka fata agasukari gake ngashyiramo fanta yarabize ishiramo isukari sigara yonyine biravuze ngo ijwi ry'Imana nibaryumva hari ibyo ribwirukana amajwi y'abadayimoni urusaku rwose rw'ibibazo ababavugaga nabi ababarenganyaga amajwi y'iterabwoba ayo majwi ijwi rya dayimoni rigende rya nyabingi rigende rya shwekuru rigende ayo majwi yose aya majini yose tuyakuye ku buzima bw'abantu yose agende ku buzima bwabo ahubwo bumvise hasigara ijwi ry'Imana ryo tukiri aho ngaho 2020 abantu bakiriye amajwi ejo bundi
Oya twumvikane bibiri na makumyabiri na rimwe abantu bakiriye amajwi y'ubuhero gos ayitera bwoba ayabiracitse bizagenda gute ariko bibiri na makumyabiri na rimwe turabingi bingingira imana ishobora isura bayo ibareme umva kumva ijwi ry'imana ryirukana andi majwi yose reka dutangire usenga imana urumva mukozi imana musonera usenga imana kugira ngo abantu bumve ijwi ry'imana muri iri jambo ry'imana tujye kubaganiriza imana yashyize igiye kunyuza muri twe mana tugushimiye ko wemeye yuko tubaho kandi tubeshejweho n'ijambo wavuze amahirwe dufite ni ijambo ryawe rigenda ritugarukaho kandi imvugo yawe kabihumuriza izina rya Yesu dusoza uyu mwaka twisabiye kandi dusabira abadukurikirana kugira ngo ijwi ryawe ryumvikane kuri bo none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo amen reka dusome ijambo ry'Imana uyu munsi Uwiteka ashyize ku mitima yacu turi buze kugaruka kuri bimwe biranga uyu mwana ejo isi yose ejo ni kuri Noheli tuzaba twibuka ivuka ry'umwami wacu Yesu umwami wacu Yesu Kristo twibutse abantu ko atavutse ku itariki 25 ahubwo ni itariki duhuriraho tukibuka ivuka ry'umwami wacu Yesu kandi igifite agaciro ni impamvu yatumye avuka ariyo Yesaya agize gute yeretswe yahanuye muri ubu hanozi igice cya 9 umurongo wa 5 arahantu aravuga ngo ni uko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware uzaba ku bitugu bye ni icya mbere icya kabiri azitwa igitangaza icya gatatu umujyanama icya kane imana ikomeye icya gatanu data wa twese uhoraho icya gatandatu umwami w'amahoro izina ry'Uwiteka rihimbazwe nk'uko nari maze kwivuga igikomeye ni icyatumye avuka izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ubundi mu mazina atandatu bwite kurikira neza mu mazina atandatu bwite yamaze gukora hasigaye rimwe rya karindwi ritarakora ryo ni irihe pasita ryitwa Masiya Mesiya nkurikira aya ni amazina yuzuye ubuhanuzi bw'ibyo yaje gukora ubundi amazina bwite ubundi nitwa Neshiti Theogene ayo ni amazina yanjye bwite ariko hari andi mazina papa Planet papa Hilo papa Anse pasta amazina yanjye bwite ni Neshiti Theogene ariko hari andi mazina tugira bitewe n'ibyo dukora witwa Mutari nitwa umushoferi nitwa evangeliste urumva ko ni amazina mbese tugira bitewe n'ibyo dukora cyangwa n'ibyo tugezemo aya mazina rero tumaze gusoma ni amazina agaragaza umurimo w'ibimuzanye uyu mwami wacu Yesu ibimuzanye bwe bwite rya mbere n'ijambo mbere na mbere hariho jambo mu byaremwe byose ubyare kimwe kitaremwe izina rye rya kabiri ni marayika ukomeye w'Uwite aho ni mu isezerano rya kera yaramanutse ku haleluya marayika ukomeye ubu se tumumanuke kwa Daniyeli se reka tube turetse gato marayika ukomeye w'Uwite izina rye ayo ni amazina ye bwite izina rye rya gatatu ni Emmanuel Imana iri kumwe natwe ije kubana natwe ije guturana natwe ije kugendera muri twe ije gukorera muri twe mu yandi magambo icyo kishakira kure ngo itwegereye kuruta imyambaro tugeze twambaye izina rye rya kane yitwa Yesu ese kumbe mushumba burya niyo mpamvu umuntu arwara agakira nta mituweli agakira nta rama agakira nta emimayi nta yindi inshuwarensi ikoze we gusa kuba ari mu rugo se ikindi nongeraho naho waba ubifite kuko kubigira ni ngombwa ariko hari aho bidakora ukabona Yesu arakoze badukurikire kubigira ni ngombwa ni ngombwa ariko hari aho Yesu amanuka
agakora ibyo bihari ariko bitakoze ibyo bitakoze aho ngaho kandi hamwe bagusezerere akorera muri rya jambo ryitwa Yesu ari ryo rya kane ryakoze muri ya myaka 3 yivuga butumwa imyaka 3 yivuga butumwa muri ya ministeri gutegura ministeri zivuga butumwa izina rye rya gatanu yitwa Kristo ariryo turi gukorera ariryo turi umva niyo mpamvu nusenga uzajya ngo Yesu Kristo w'i Nazareti niyo mpamvu urya yuvuze Yesu ntago biba byuzuye oya ba Yesu ni benshi Aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu. Duhawe umwana w'umuhungu. Ngo ubutware buzaba. Ubutware buzaba. Kubitugu. Bere ko dukomera musume. Sobanura Kristo mu butware. Mushumba. Bibiliya hari ikintu ivuga. Zaburi 139 umurongo wa 6. Yaravuze ngo kumenya ibikomeye bityo. Kumenya ibikomeye bityo. Noneho nkaho yagashatse kuvuga ubutware ariko aravuga ngo ni igitangaza gikomeye. Noneho Yesaya 28:29 yaravuze ngo nijo nabyo bituruka ku Uwiteka Nyiringabo umujyana mutangaza agasumba abantu bose. Umujyana mutangaza. Mbese ni ukuvuga ngo ubutware ubuhuje n'ibite. Umva ni izina rye rya kabiri ry'igitanga cyangwa se mu byamuzanye harimo gutangaza. Yavuze ngo kumenya ibikomeye bityo ni igitangaza gikomeye. Niko Zaburi yavuze Dawidi. Kumenya ibikomeye bityo yavuze ngo ni igitangaza gikomeye. Rero ngo biranansumba ngo simbashe kubivuga. Kandi Dawidi simuvuze kuko niba ndashaka kuvuga Yesu. Ntabwo ndivuge Dawidi. Twahita tugwa hanga. Ukira mbara utarega. Jean de divuga ku gitangaza gato. Igitangaza Yesu nk'igitangaza Yesu nk'igitangaza ubwabyo kuza kutubatura kudukura mu byaha icyo cyari igitangaza gikomeye kuko Paul ari jambo yavuze ngo twari dupfe tuzize ibyaha n'ibicumuro ngo ari kubuntu ubuntu rero nicyo gitangaza gikomeye kuba Kristo yareme gusiga byose akaza ni gitangaza ukira aho ngaho musa ndagira ngo mvugire Kristo icyo gitangaza gikomeye ariko winjire no mu buhamya gato bw'ibyaha yaba yarakubatuyemo. Reka nkwibutse yuko igitangaza si ibyo tubona. Gutunga imodoka si igitangaza. Gutunga inzu si igitangaza. Gutunga umugore n'abana si igitangaza. Ahubwo igitangaza ni ukumenya ibyo. Ni ukumenya ko ari we mucunguzi. Haleluya! Ariko, haleluya! Urahosonanye ku batagukuye.
Urajumva reba umuntu uguha ibintu abantu bataguha yarangiza akakubwira ngo uri umwana wanje ngo nanjye ndi umubyeyi umva igitangaza gikomeye umva igitangaza gikomeye reba kuba uba mu rupfu ukaba uri mu rupfu akakurindira mu rupfu urupfu rukajya rukuruka rwakumiza rukakumira rukakuruka uburwayi bukagufata bukakuzengereza ariko ntibukwice naho kumbe ukuntu ari igitangaza we yaraje atanga urupfu aho rwari kwicira aryamaho ngaho niyo mpamvu ugeragezwa ariko ntupfe ukavugwa ariko ntusebywe bakaguterana ariko wese akagutoragura bakujugunya akakwikundira kubera ko ari igitangaza burya bagira ngo agucunde agucurame icyo uzavuga ejo impamvu se duhagaze bicyo kwese yakomeje avuga yarakomeje se aravuga ngo ni data wa twese reka mvuge kuri data wa twese pastor uku mbona gutya nta gisekuru cyo kwa data ngira nta gisekuru cyo kwa data ngira cyo koza mama we ndamufite ni gisekuru cyo kirahari bivuze ngo rero ndashimira Kristo we wemereye kumbera data yo yambereye data akagasura mureba nokora ko Kristo yambereye data bivuga ngo so numuzi data simuzi bivuga ngo no kwa sokuru no kwa data wacu no kwa masenge mbega igicyo gisekuru kiwabo ubwo nababyara bawe ntabo nzi uwo nzi ni Kristo mana tabo nisiki dabo arakomeza avuga ngo imana ikomeye ndagira ngo mvuge amagambo ashimira Kristo ijambo rivuga ngo ni Imana ikomeye amagambo abiri yonyine gusa avuga ngo ni Imana ikomeye byonyine gusa ndabyibuka yuko muri 93 nari nambutse amazi nerekeje mu gihugu cya Tanzania ngenda ngiye gucisha kuko nari umupfumu kugira ngo nze ndagura ku rwego rwo hejuru niki nashakaga gukora nagira ngo mpangane n'umuntu wese witwa umunyarwanda wandwanirije mu mwuga w'ubupfumu nakoraga ariko ngongere mu gihugu cya Tanzania kwitwa bunuki namba ni umugabo utuye mu Gihangaza hano hafi hagati ya Ngara na Njia Panda hagati aho ngaho hari hafi na Rukore aho ngo mpagere masanga bunuki nta nubwo nabaye umuntu woroheje bangize umusungusungu kuko ninjye wari wemera kudeprowinga amakete kwa Barozi no kwa Mwenyekiti nta kindi cyari kintunze uretse kunywa inzoga bita kwete niyo bitaga mugorigori wigeza nkurayo uretse imana uretse yonyine imana ikomeye muho aho mvuka uretse imana Dominiko nawe nkuye ariko imana ariko imana yo yonyine imana ikomeye uzi ko yohereza ijambo rivuga ngo imana ikomeye uzi ko gukomera kwayo gitazi rwanda uzi ko yohereza ijambo ryonyine bikare yohereza ijambo gusa mu mbaraga zayo zikomeye ijambo rikaza rigatunganya imana itwohereza ijambo ryayo ari gushyira mu buzima bigaragaza ko ari imana ikomeye umuntu yohereza ijambo kandi ndi muri Tanzania ndi mu Rwanda rwacu memuretse gato Yesaya hasoreza ku ijambo rivuga ngo umwami wa mahoro ariko mushobora Kristo ni umwami w'amahoro uretse gato musonera Jean Dodie atubwire ko yapfuye birarangiye umwami w'amahoro Kristo ni umwami w'amahoro yampaye amahoro ubwo naranishwe n'itabi rya Yesa itabi ry'urumogi na esanse na kore ne waracho agira kagero nabaye hari apuwaru hari amusikiro cha nyabugogo aho ngaho rero nari buza amaho ndibuka ko najya gamara kumwita by'urumogi ntarya ibiro bitatu by'ibishyimbo ngita ubunyobwa urumva byumva urumva ko nari buza amaho aho ngaho rero niho najya gamwita bi nkajya no gukina urusimbi igihe nakinaga urusimbi umuhungu witwa Gifi ya netro novice ayikubitano mwatuze uwiteka imana umwami w'amahoro arandinde aravuga ati n'uyu nawe ari mubonaje gupfira nabona amahoro yo gupfira mu byaha ndashimira Kristo uwo mwami w'amahoro umwami w'amahoro w'amahoro mu manuke kandi ndagira ngo twite dusengera tubwire abantu Kristo 2021 abuzuza iyo bavuga umwihariko w'ikintu ku muntu bisobanuye ibintu umuntu yihariye nicyo bisobanuye niba hari ikintu Kristo yihariye niwe wenyine ufite urufunguzo rw'urubyaro rw'abataraza yo sinari nabona miliyoneri mu mafaranga
aheshwa amahoro n'ubutunzi atunze keretse Kristo wenyine gusa. Kristo wenyine niwe wenyine. Kristo wenyine ufite urwo rufunguzo urubyaro rw'abatarabyara akaba afite urufunguzo rw'amahoro mu mutima. Rw'amahoro mu mutima uziko watunga amafaranga ntugira amahoro cyane. Uziko watunga byinshi ntugira amahoro cyane ariko gutunga Kristo ikimenyetso cya mbere n'amahoro mu mutima. Mana ishimwe mbese mu bimenyetso bikwereka ko wahuye n'umwami w'igitanda n'amahoro umwami w'umujyana n'amahoro Imana ikomeye n'amahoro data wa twese mwese n'amahoro ukapfundikiza umutemere witwa amahoro yo mu mutima amahoro. Reka dusabire abantu badafite amahoro Imana ibaha amahoro. Ndagira ngo buri muntu umuhe umunota umwe umwe atubwire ibintu by'ingenzi byamubabaye bikamwambura amahoro Kristo akabura amahoro akamuha amahoro tugere kuri misiyo. Ikintu cya mbere cyambabaje ni imyuga nisanzemo nkaragura nkiba ese nigeze nkugura ikintu nigeze kwiba buriya nari umuspecialiste mu kwiba uzi ko twigeze kuvaho bita Benako ya Tanzania tuza kwiba Nyakarambi noneho twajyaga dufata urwego tukarutera ku nzu iriho amabati nkurira nkagera ku nzu bakazamura ikirangiti cyuzuye amazi nkakirambura hejuru y'amabati ngakura imisumari uryamye mu nzu atarabyumva. Nta mahoro nari mfite kuko nagendaga manywa nijoro uretse gukubitwa na wundi musaruro nakuragamo no guseba no gukurwa muri rubanda nkabigicibwa nicyo nta kindi ariko maze gukizwa maze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ambere igitangaza mu buzima n'ubugingo aminura icyaremwe gishya ansezeranya ubugingo buhoraho arambwira ngo kandi mu ijuru nta mugisha ubayo ngahubwo habaye iby'amaso atigeze abona n'iby'amatwi atigeze yumva arambwira ngo umugisha nzawuguhera ino arambwira ngo kandi mu mugisha ntanga arambwira ngo harimo amahoro ngo nicyo kimenyetso cy'umugisha ahitamo amahoro yo mu mutima niyo ngenda numva ni confidence kugira ngo ni njyewe kiyongoye buretse gato mbere yuko dusabira abandi tubane natwe tubwire duhere umugisha Imana duhere umugisha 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 none abadukurikiye inshuti zacu magati nabo Imana ibahere umugisha inaha umugisha inaha inna nyene umugisha man umugisha umpe umpe ni ijuru hari iby'amaso atigeze kubona abona n'iby'amatwi atigeze n'iby'imitima yacu itigeze itekereza ariko umugisha urino urino uwiduhere inaha undi mugisha umugisha usigaye ukomeye ni uwo kuzatujyana mu bwami bwa aho ngaho kujyaho tuzajyayo situbishidikanya kujyaho tuzajyayo cyane ariko tukiri mu isi ijambo ryitwa iki umugisha Jean de Dieu ni cyo cyakubabaje mu buzima mu kintu cyambabaje mu buzima ni ukuvuga ugasanga nta somo ufite yewe icyo ni kandi wavutse kandi wavutse buriya nubwo turimo twiziza Noheli ariko mu bintu byanejeje Yesu nuko yasanze afite Yosefu na nyina Mariya wewe arabafite ariko njye naravutse nsanga simfite data ibyo bintu byarakubabaje byarambabaje icya kabiri ikintu cyambabaje maze kumenya ubwenge nisanze ndi mayibobo mu muhanda mfite umubyeyi umwe ndi mayibobo ibyo bintu byarambabaje ese abaye mayibobo i Kigali nabaye mayibobo i Kigali reka mvuka hano mu Gatsata aho bita mu Kiderenka mu Kiderenka uzahumva hariya mbese ni umwana wo mu Kiderenka utarapfuye mu Kiderenka yarasaze utarasaze ari imbere bakuvura mu Kiderenka umuntu wese ahita yumva uri we ubwo urumva rero abantu bo mu Kiderenka usanga barabyimbye udutama ugasaba umuntu w'umugabo ungana nanjye w'umupapa yarashaje ukajya mu isoko habaga abantu batatu pasite habaga indaya akaba ingegera akaba n'ibisambo nta nubwo ari abajura n'ibisambo muri abo ni nduvuka ngero basubire mu yumba habagamo indaya hakabamo ingegera hakabamo n'ibisambo ubwahanga igisekuru cyawe ni ikihe kinyogokuru cyawe icyo cyo sinyankunda kukivugaho ndakihorera ariko gusa nkababazwa cyane ariko naho muri ibyo bice
ariko nkababazwa cyane ariko Yesu munyemera tumuherereza icyubahiro bakoze b'Imana badukuye mu kiserenga kwe mu kiderenga Jean de Dieu uvuka muri ibyo bisekuru bitatu muri ibyo bisekuru mbega yatangira umujirimo nyoboya ni ndaya ni ngegera nibisambo nibo bavuka mu kiderenga naho nga ni iyo ngiyo mbega naho nga ni muri iyo iyo muri none ufite data watwese none ufite data watwese haleluya wambare ukaye tusengera abantu dusenga Imana mana ndagushimiye oh haleluya uruwiteka tugushimiye ko waje mwisi kudutungura ukaduha ubuzima twe tutari dufite ubuzima ukaduha icyerekezo mana ishire ukatugira mwami abantu bawe tutari abantu bawe ijambo ryawe riravuga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza muri Yesu Kristo ko bwari twese buri gihe cyatwe mu rwa 14 ijambo ryawe kuko wambere Imana Imana unyizimya unyiza karande unyizibijanye nzaga unyizibijanye ndagaho umwana w'Imana ufite neza ukagira abana b'Imana ufite agaciro abana b'Imana umwana w'Imana ufite urongo ibindi bigushimiye sabira na bantu usenge abantu bateraza amahirwe usenge abantu bari mu byaha bari mu busambana bari mu busi bari mu umwizi bari mu byabukenge abo bose mwami Yesu bahindure kandi ubahe Noheli nziza mu mutima Noheli irutizi ndi zose na amahoro Yesu atanga aha bantu be tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu wiwe tazana ngiya binisiri wiri bifone manda ya sakudi minifaya lala bone tando ya sika jenone brove ya siri ene tangoba sani mendai jezi kontrole uiteke imana ya mahoro irirahiri ivuza ya magambo iravuze ngo abantu nabayo kandi bari ikimenyetso kivuga ngo uwiteka zabe she tutakudiva sinimora ene takunimamba dawi yasire drove irirahiriye iravuze ngo kandi iracice ku ntebe y'imbabazi ngo nindukeneye imbabazi nindukeneye agaciro k'izina rye ngo kamwiteguye la posi fore drove ene tangoba ngo kuko muri we harimo ibyo kurya harimo ibyo kwambara harimo amahoro yo mu mutima ngo kandi harimo ineza liwiza yasini mora ene tangoba iravuze ngo ngaho ni mu mwigiro kuko aciye bugufi kandi yoroheje mu mutima kukarimana ya mahoro ikunze kubana n'abantu bayo ngaho ni mwakira umugambi w'Imana mu buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo amen tubashimira mu mwana mudukurikiye uru ni urugendo dutangiye rwo gusenga Imana kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe muri uyu mwaka dusojeje n'uwo tugiye gutangira n'uruhererekane rw'ibiganiro bw'ijambo ry'Imana uhereye umunsi wa none kwinjira muri 2021 uhereye ejo tuzaba turi kumwe tuvuga ku mazina 7 bwite y'umwami wacu Yesu Kristo tariki 26 tuzatangira kuganira ku ijambo ryahanuwe riri muri Bibiliya rivuga ngo uwiteka guhizina isha amen dukeneye ko Imana iduhizina isha tuzamara iminsi 14 tuganira ku ijambo rivuga ngo Imana iduhizina isha buri munsi ijambo ry'Imana ku Imana yabiduhaye ngo turi bagezeho ndetse n'ubuhamya ariko ku itariki 26 turabakumbuza turabasaba kugira ngo tubane muri iyo gahunda y'amasengesho y'iminsi 14 uhereye ejo tuzabagezaho gahunda uko zazikurikira teme n'imwe ivuga ngo Imana iguhe izina n'izina rya Yesu Kristo dusaba utarakora subscribe kuyikora kugira ngo ube mu bazajya babona inyigisho n'ijambo ry'Imana mbere y'abandi mu izina rya Yesu amen.